nyine igisobanuro ku byiyumviro by'umuntu runaka biganisha ku kuba yakwisanga yaryamana n'uwo bahuje igitsina. Umugore ku mugore babita ba lesbienne, umugabo ku mugabo nabo babita abagay. Mu gitabo cy'itangiro igice cya kabiri guhera ku murongo wa 7 n'umurongo wa 21 kugera kuri 24 haranditse hati: Uwiteka Imana iri mu muntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekera mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura arasinzira, imukura mu rubavu rumwe asubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana akuye muri uwo muntu iruhindura umugore irushyira uwo muntu. Aravuga ati, uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, abombi bakaba umubiri umwe. Imana nivuga ibi ngibi ko Imana yaremye umugabo n'umugore kugira ngo bayifashe kurema babyare bororoke. Imva n'imvano y'abaryamana bahusha ibitsina ni iyihe? Babitangiye ryari? Ubyo byarangwagamo n'abatinganyi benshi. Iyo bakamana bigaragaza neza yuko ubutinganyi bwatangiye mu gihe cya Abrahamu, wabayeho nyuma y'uko Imana yari imaze kurimbuza abantu bo mu gihe cya Nowa umwuzure. Imana ijya kurimbura Sodoma na Gomora no kubera ko yari yaraguye mu byaha n'ingeso mbi. Aha abagabo bagabaga ibitero mu zindi ngo byo gufata abagabo bageze babo ku ngufu. Nuko bahamagara Loti baramubaza bati, abagabo baje iwawe biri ijoro bari hehe? Basohore tubasambanye. Byanditse mu gitabo cy'itangiriro igice cya 19 umurongo wa 5. Bibiliya ivuga yuko ubutinganyi werekejwe n'izindi mbaraga zikomeye zo guhakana Imana ziri mu ibanga. Ubutinganyi Imana yagiye iburwanya yivuye inyuma. Umugabo naryamana n'undi mugabo bazaba bakoze ikizira, bombi bazicwe, nibo bazaba barwihamagariye. Byanditse mu gitabo cy'Abalewi igice cya 20 umurongo wa 1. Mu kinyejana cya 18 giserwaga ko abantu bakoraga ubutinganyi cyangwa babaga ari abatinganyi babaga bafite uburwayi bwo mu mutwe. Ubundi kugira ngo umuntu agire iyo myumvire n'ibitekerezo by'uko yajya asendana akararikira akifuza kuryamana n'uwo bahuje igitsina ni myumvire ya kamere muntu, niko aba yaravutse cyangwa aba ari ikibazo cy'uburwayi. Bitangira bite? Mu mwaka 1886 nibwo Dr. Alfred Kiesa yakoze ubushakashatsi bwa mbere ku batinganyi, yemeza ko atari uburwayi ahubwo ari ibintu bisanzwe kandi biri mu miterere ya muntu. Kuko mu bo yakoreyeho ubushakashatsi hari abavuze ko bakunda kurusha gukorana imibonano mpuzabitsina nabo badahuje igitsina. Siyase yemeza ko uruhererekane rw'ab'umuhungu avukana nabo rushobora gutuma agira imyitwarire y'ubutinganyi. Ni uburyo buzwi nka sibling butter order effect, ugenekereje mu Kinyarwanda ni ingaruka zo kuvukana bavukana cyangwa bavukana ari uruhererekane, aho umuhungu ufite bakuru be benshi guhera kuri 4 bimwongerera ibyago byo kuba yaba umutinganyi ku gipimo cya 6%. Inyigo zitandukanye zerekana ko umuhungu udafite mukuru we ashobora kuba umutinganyi ku gipimo cya 2%. Ni ibivugwa na siyase. Aba bage nk'uko bakunda kwiyita kugira ngo atangire ubutinganyi mbere na mbere yavutse ameze ati, yabitangiye ryari? Abamurera cyangwa ababyeyi be babyakiriye bate kugira ngo yihindure agire imyitwarire nk'iy'umugore kandi yaravutse afite igitsina gabo? Yabikoze agamije iki? Inyungu yabyo ni iyihe? Aba ni bamwe muri bo. Umwe yitwa Jackie cyangwa Jack, umva uko abivuga. Ya ndi umuhungu ariko njye ndi umukobwa, ibyo nkora byose ndi umukobwa, kuko mbyiyumvamo niko meze, niko nyine, niko karakteri zanjye, niko nisanze, niko navutse mu bwana bwanjye, navutse numva ndi umukobwa guhera ku myaka 4 kuzamuka. Ya ndi umuhungu ariko ndarongorwa nkora n'abandi bagabo bagenzi banjye duhuje igitsina barakurongora. Ya ndarongorwa. Ariko mutumva ngo imyumvire yanjye ni iy'umwana, yaba uwanjye yaba unadopse, koze ko umuntu afite amahitamo ye. Umwana nakunda anakura akunda football, of course nzamuha uburenganzira ko nzaba mbaye nk'umubyeyi we, ntabwo nzajya kumufata ngo mugire njyewe. Ibyo si byo. Nadopse mufite murera uko Imana yamuteganyirije akaba ari kubaho. Nawe ashaka kuba akuze ari haters, gay haters, yanga ba gay. Of course uwo mwana umuha liberty. Of course akuzariwe biramureba, nango namuha kato ngo mubuze kubage. Ariko akuze abakunda. Of course namubwira uti continue nkuko nanjye ndi umubyeyi we, nanjye ababyeyi barandetse baranyakira. Okay. And then ariko of course ajye mu bintu bibi iki kumuhana kibyeyi nango byabura. Kumwana kibyeyi nabo byabura ngo mubyire utirekerarekera ko nababyeyi banje baramaniye birumvikana. Imana yarabaretse barwarwa n'irari ry'ibitsina riteye isoni,
kuko abagabo bahinduye uburyo busanzwe imibiri yabo yaremewe gukoreshwa bakayikoresha ibyitaremewe. Tariki ya 12 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka 2017 mu Rwanda, abakobwa babiri Ndayisaba n'Umuhoza Rebecca biyemeje ko babana karamata kandi aba bombi bari bahuje ibitsina. Amategeko y'u Rwanda ntahavuga ubutinganyi, ahubwo itegeko shinga mu ngingo ya 17 ugushyingiranwa k'umugabo umwe n'umugore umwe gukorewe mu butegetsi bwa leta niko kwemewe. Hari amatsinda abatinganyi bahuriyemo kandi imibare igaragaza ko gahoro gahoro bagenda biyongera. Muri ayo matsinda niho bahurira bakavuga kabari ku mutima bagaterana ingabo mu bitugu bitewe n'uko biyumva umwe ku wundi. Muri 2016 abatinganyi cyangwa baryamana bahuje ibitsina abasanga 200 muri Kigali bahamagurwa ajyanye n'uburyo bwo kwirinda sida. Mu mwaka 2016 mu Rwanda nibwo hatangiye gukorera umuryango w'abaryamana bahuje ibitsina LGBT, imiryango itegamiye kuri leta irenga 40 ikorera mu Rwanda n'ikorana n'irishyirahamwe ry'abatinganyi bakagira n'ahantu bakorera ama ofisi n'abakozi bahoraho bashinzwe ibikorwa byabo. Ugendeye ku buhamya butangwa na bamwe mu bahoze ari abagororwa muri za gereza ho biba ari ibindi, muri make ubutinganyi buba buri ku rwego rwo hejuru. Rimwe na rimwe ikibazo cy'ubutinganyi gishobora guturuka cyangwa kigaterwa n'imisemburo y'umubiri w'umuntu hormones cyangwa se societe umuntu arimo, bituruka kandi no ku mibereho y'umuntu runaka no kuba warakomerekejwe mu rukundo. Mu mpera z'umwaka 2021 mu karere ka Gasabo, abana b'abahungu basaga 17 bari hagati y'imyaka 7 na 14 basambanyijwe ku ngufu n'umusore w'imyaka 19. No mu kwezi kwa kabiri 2021 nabwo muri Rwamagana hafashwe umugabo w'imyaka 43 wasambanyije abana b'abahungu 20 mu bihe bitandukanye bari hagati y'imyaka 10 na 13. Nyuma y'iminsi 5 muri uko kwezi n'ubundi urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIBU rwatangaje ko rwataye muri yombo umupadiri w'imyaka 37 warugiye gutoroka kuko yasambanyije umwana w'umuhungu w'imyaka 17. Dore ukuri kweruye ku cyaha cy'ubutinganyi dukurikije Bibiliya igaragaza ko ubutinganyi ari icyaha kikaba n'ingaruka ikomeye iterwa no gusaya mu byaha. Ubutinganyi kandi buterwa no guhakana Imana, abantu bakabaho mu buzima bwo kwinangira imitima. Ubutinganyi ni ikizira Bibiliya irabitubuza kandi ikarwanya ubwo busambanyi bw'indengakamere. Ntabwo ari mu isezerano rya kera gusa, kuko na Paulo mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya mbere guhera ku murongo wa 26 kugera ku murongo wa 27 yagiye abihanangiriza kwirinda iyo ngeso. Nicyo cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo buryo bunyuranye n'ubwo yaremewe, kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore babo iby'imibiri yabo yaremewe bashyushwa no kurarikirana abagabo bagirirana n'abandi bagabo ibiteye isoni, bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo. Bibiliya ntiyigeze ishyigikira na rimwe cyangwa ngo yihanganire abaryamana bahuje ibitsina, bitandukanye n'aho isi ya none yabahaye ukwishyira bakizana igashyiraho n'amategeko abarengera akanabashyigikira. Ntugatinga abagabo ni ikizira. Iyi ni Bibiliya mu gitabo cy'Abalewi igice cya 18 umurongo wa 22. Kubana Imana yemera yishimira kandi yahaye umugisha ni ukubana k'umugabo n'umugore, ibindi ni ibyaha n'amahano. Ya ndo umuhungu ariko ndarongorwa nkura n'abandi bagabo bagenzi banjye duhuje igitsina mva ndi fiyeri yabyo ndabyishimiye nishimiye kandi icyo ndi cyo. Bibiliya ni ryo tabaza rimurikira ibirenge byacu, abatayoborwa nayo bagendera mu mwijima. Niyo mpamvu wumva izo ngaruka n'ayo mahano biri kuvugwa hirya no hino ku isi. Ariko nubwo bimeze gutyo imbabazi z'Imana zirahari wowe waguye cyangwa ukaba muri izo ngeso z'ubutinganyi narirarenga. Bibiliya ivuga ko abatinganyi batazaragwa ubwami bw'Imana kandi gakomeza igira iti niko bamwe muri mwe mwari mumeze Abakorinto ba mbere